ibi bintu uri gukora nibyo byanzanye aha ngaho uri kwandika uri kunyandika se ubungira naje kutumisha umuntu cyangwa naje gufata umuntu zwiye Ne kare kare kana we hafi. Ugushatse kuvuga iki? Nyine uwo muri kumwe. Abakorodoniye bikigiye bose giye baranditsa kabisa. Rega hanga ni wanje mana. None se nimba ari wawe, nge se mfite wanje se. Mfite n'inzu mu modesha, urumva? Ibyo birakureba. Nyine ndagukubwira. Ibyo birakureba. Inzu ni yanjye, urumva? Bampaye miliyoni 150 yanjye. Ntara nanjye kugeza ni telefone hanjye. Nyine urumva yena, se nakubaza gucyo. Se nge yose ahantu bwo kuntu hameze. Nyine gishobora kukubwira gucyo kugira ngo wenda nimwe ndi inzererezi wapi nge ndishobora. Okay, ubwo ntabwo uri inzererezi, nanjye sindi inzererezi. Menye iby'inkweto zawe uri muri adoda. Thank you.